Nyiro akaryama Wirirwana na nyoko ku muhanda mu buraya. Karya uvuze ngo Kavuga ibaye ibirori bijibiye, ariko uri imbere naho ugiye kuvumba batari bugu. Ariko rero karya, ntabwo byari ngombwa kuvuga nabi. Wewe nsubiza umuntu nshaka niba ahari. Niba adahari wambwira nkigendera. Arahari? Ntawe uhari. Utakomeza kuntuka nkaguha nyoko. Ushobora kundekura mpamagara abapanga. Hamagara. Ese izi mbwa zivuye? Imbwa ni so w'inyana y'imbwa yabyaye indi mbwa ifite imirizo ibiri nkawe wowe ku manywa. Baseka twumvikane. Kumvikane na so ku muhanda bavuye kubarya ko inyuma mukagenda mutandaraje, mukarinda mugera iwanyu imizutu yatambana. Ariko boss, nawe urakabije. Boss ni umunwa wa so bajya bafata bagacaho bagapfundikiza tuwarete. Ako mwana, nawe rero urimo uratandukamo ibitutsi bitari ngombwa. Reka twumvikane. Wewe ndagupangira n'akantu, ntabwo ariko bimeze. Ariko udatutse muhira imbere ufite utuguru wagira ngo ni udukirida bajombye mu mitamba. Umuntu afite agasura gahurute wagira ngo ni ifarashi itarakura. Uyu nguyu urabona wamubwira icyo utamututse? Ese karya, n'izi saa zigeze ntararya, wumva uri gutekereza iki? Ese noneho karya? Karya si ni pati mutera uva ku mukondo ugera ku bugabo bwawe. Kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko buzima. Niko. Ushobora kunzibaho mabuja utarama amafaranga yanjye, nta kintu na kimwe twavuga. Dore aha ngaha nitwaje abapampe baje kugufata bakakujyana bakagucurika. Ubwo uwo mutwe umeze nk'umwungu utarakura kandi nabwo w'igihaza ukirimo amazi, ucyuzuye amazi, utarama amafaranga yanjye baragutwara. Ntabwo ivu n'uburozi wa cyondo ubu ngubu tuwazanye aha ngaha turangiza. Ewe kanigendere. Kanigendere. Karya mwirigwe. Kirirwane na so ku muhanda babariye ak'inyuma ubugira kabiri. Uretse ntabwo nshobora kugenda umushenzi ambwiye gutya. Niko shaka rya ntiwambwiye gutya. Kabwirwa inkuru mbi kari ku ifu yaretse umusuzi mu rusenda. Urimo satani. Sha ndabona hano hantu mwakomeza mukantukoza kanigende. Gusa nyine mwirigwe. Sawa karya. Kirirwane na polisi zagucuritse mu isayo. Bite se mabuja? Toragura. Se mabuja, nakunanyera akazi ko mbona iki kibumbe cyakunaniye. Njye ntabwo njya mpa akazi inzingo. Ariko mabuja, gera undi ruzingo wakamba. Okay, ngaho niba utari uruzingo mukubita uzi ugafata. Mukubita ugafata. Ariko ubundi aka kagogi wagafata. Nakubwo utarama amafaranga yanjye nta kintu kimwe dushobora kuvugana. Ugomba uyame njyewe yewe ugomba kumpa amafaranga yanjye. Gutya nkora guhera kwa mbere kugeza ku wundi wa mbere nakwaka n'igiceri cyo kugura amayinite ngo njye kwisundira icyaha nkayabura. Amafaranga ndaza kuyaguha, ariko wibuke ndakuramo yandi naguha agiye kugura Prudence ejo bundi. Nta muntu wikirisha ukwiye kuzamuka aha. Wese gas mu masegonda zero nkeneye ibyo kurya. Reka mbwire satani. Twapfuye iki ko dusanzwe tubana neza? Habaye iki kugira ngo utangire kubyimbya izuru rizamura hejuru? Habaye iki? Nsobanurira. Icyo twapfuye ni uko madamu nari mwatse agaturo kakanyina. Uruzingo ugeza naho ujya ushaka kuntabanyiriza umugore. Kuba mvuze madamu, abagore, umugore wese uwahava akagera n'aba yitwa madamu, ugeze wumva mvuga izina ry'umushenzi w'umugore wawe. Muri make ejo bundi uvuye mu cyaro urabyimbye, umaze kurya umuceri n'ifiriti byanjye urahaza ndakugaburira urabyimbye, utangiye kunsuzugura, ushaka no kundira umugore. I don't want peace. I want problems always. Umuginga ngenda kandi nguha kama mama wawe mushenzi wa mushenzi. Reka mbwire. Ngenda kubwiye ngo. Uretse gato reka nze mpangane nawe wa mushenzi. Yamaye uramenye ako kantu ni kabiri. Ntambara ya ntera ubwoba. Ntambara ya ntera ubwoba. Ari bubobo. Yarinze kanyera. Waje pagutinda. Wowe ndakwirukanye. Ondoka. Bose uranyiruka. Ndakwirukanye. Nyishyura. Hajya kuri amezi angahe? 8. Hajya ku kwezi ngo angahe? 250,000. Reka mbwire satani. Subira mu kazi.